Ibihe byiza nshuti mukunzi wa Bwiza TV na Bwiza.com, wowe udukurikira umunsi ku wundi, wowe ujya ukurikira ibiganiro byacu, ibiganiro dukunze gukora rimwe na rimwe biba birimo ubusesenguzi cyangwa se aho tubona amakuru tukayabyaza amandi makuru abavugwa hirya no hino. Uyu munsi none rero tugiye kujya mu nkuru zisa nkaho zimaze icyumweru zivugwa, aho tugiye kugaruka cyane cyane ku butabera. Denis, waramutse mbese? Mwaramutse neza n'abadukurikiye bose n'abasuhuje. Denis, umeze ute? Ndi sawa, ndaho ndahumeka. Uyu munsi ntabwo wifubitse, banza ubushyuhe bumeze nabi nk'abandi bose. Ubushyuhe bumaze iminsi bumeze nabi, gusa ku munsi w'ejo ikirere cyasaga nkaho cyashyizemo imiyaga nk'uko abasore bajya bavuga. Ngo hari abantu bari kubyuka bakikorera siporo muri iki gihe, kuko batumye ni ahandi, ni ubushyuhe butumere nabi. Reka tubyuke twikorere ka siporo dushyiremo, cyangwa abandi bakabyuka bakifatira ngo kamwe uvuga ati ni hahandi ndara ndeba kuziye mpamvu. Urakabije cyane, abantu bamerewe nabi cyane, ikirere cyarahindutse. Utekereza ko no muri bya bice bikonja, ibice bya Muhanga, ibice bya Musanze, Rubavu, Nyabihu, Gicumbi, uzi ko utwo duce na za Gakenke buriya gace gato gakonja, nabo bari kubona izuba barataka ubushyuhe. Wari wajya Nyabihu ngo urebe Nyabihu, uzi ko Nyabihu ushyuha kandi unakonje muri kiriya gice cya Gishwati nko muri za Bigogwe, mu Bigogwe ukumva uruhu rurashyushye kandi ruranakonje. Ni hatari. Abantu bose rero bamerewe nabi cyane. Imihindagurikire y'ikirere rero nabyo iriya nama mpuzamahanga yari irimo ejo bundi, abantu bavuga bati umunyamabanga mukuru wa Loni yavuze ati abantu turimo tuyicukurira imva iriya mu Bwongereza, tuzicukurira gute se kandi abo bakire aribo babikora? Nti tutagira icyo dukora rwose, ibintu biragira. Abo bakire nibo bacuruza, bafite inganda, nibo bacuruza amakara, ibintu byose bikomeye biteza ikibazo kirere nibo babikora bifite. Barangiza bakajya mu nama bati turicukurira imva, aribo bazidukurira. Kandi wasanga n'izo n'ingaruka zabyo zitanabageraho. None se zamugeraho gute? Nizimugeraho zabasha kwikingira? Bafite indake, bafite amaklimatizeri. Indake ubwo ni kashi zabo. So Denis, rero tugiye mu kiganiro cy'uyu munsi isanzure kiri bugaruke cyane cyane ku nkuru z'ubutabera. Denis, abantu iki cyumweru navako n'itangazamakuru, abanyamakuru baragiramiwe ariko ubanza muri iyi minsi hagiye gusohoka raporo zivuga u Rwanda nabi kabisa, cyane cyane gukanda itangazamakuru, ngira ngo abantu bafunzwe cyangwa bavuzweho cyane, abantu bagiye basohoka mu byegeranyo bya Human Rights Watch ndetse no muri Amnesty International, ngira ngo nka umubavuteho ubanza yari umwe mu bamambure b'uyu muryango wa Amnesty International cyane, nawe raporo z'uriya muryango nk'ebyiri zikurikirana zagiye zimwe. Yigeze no guha uwitwa Karasira Imabure, yigeze kumuha, ubanza ari umugore we, yigeze kumuha pasiporo ya Amnesty International. Nuvuga Karasira mbere y'uko atabwa muri yombi, umugore we Karasira yigeze isabukuru ari kumwe na Teo, yigeze guha Karasira Imabure amuga ngo Amnesty International yabahaye urupapuro rw'inzira rwayo, nubwo yabuze, nubwo ngo Leta y'u Rwanda yamwimye urupapuro rw'inzira, Amnesty International yo imuhaye urupapuro rw'inzira. Amnesty International se wowe ufite ubwo bubasha? Ni uko ukoza mu bwonko mani, ubasha gusohora mu gihugu, wagenda buriya ku mapaka ugatanga ntuza, ugatanga. Ufite pasiporo ya Amnesty International, ni uruherwe, uriya ni umuryango utegamiye kuri Leta. Ariko usa nkaho upisa amareta, kuko ahanini Denis uzarebe iyotsa igitutu, ariko ntabwo ubasha amareta se ntabayisobanura, uzarebe nka bimwe Businge yigeze kujya yisobanuraho muri Geneve mu Swiss, yanamera Geneve mu buke umuryango ubundi akenshi iba ikorera mu kwa biriya bihugu bihanga, wumve za rekomandasiyo bagiye baha u Rwanda, abongereza baha u Rwanda, urebe ba Abanyamerika rekomandasiyo bahaye u Rwanda, biriya byose bya affecting u Rwanda. Rega Denis, uve ko uko bagushyira igitutu bagaragaza za raporo rimwe na rimwe, nubwo tutabibona hari akazi diplomasi ikora, wowe muturage ushaka kutabibona karimo kwisobanura. Ibyo mvuga ni iriya miryango kenshi bikorera ni ibikoresho by'ibihugu by'ibihangange biba bishaka gukomeza gukandamiza ibihugu. Buriya biriya bihugu by'ibihangangira byo hari amakosa bikora, ariko nta raporo tujya tubona. None se wabikora raporo ute? Biriya bihugu nibyo bitubeshejeho, navuga ko aribyo beshe ibihugu byo muri Afurika. Biriya bihugu usanga aribyo bitanga inkunga ngo birafasha mu butabera, birafasha ugasanga bije y'igihugu runaka nka 30 cyangwa 50 cyangwa hari n'ibifite 80
gasanga 80 iraturuka bihugu byo mu burengerazuba. Sasa uravuga cyakindi kiba nka fata urugero nk'ibivuga ngo zarina ni paratina ngo partnership nta mafaranga yababaza za in European na mafaranga yababa yinjiramo urusubiza ko in European kugira ikitano mu Rwanda cyagira kuberiki no gukurikirana imikorere y'igihugu irayigikurikirana kanashyiramo n'amafaranga urabona ko ibihugu byinshi birimo birayitererana kubera amaraporo nk'ayo ngayo avuga ko cyagiye kigira ibyaha by'intambara muri za ntambara nyine kirimo kurwanamo na TPLF uretse ko na TPLF intambara tuzavuga hejo Denis Denis narebye no seka ngubaze uzabe nka UNDP ikora ku bintu bya inamajyambere ibintu byo mu cyaro ibintu bya good governance bibamo cyane itangazamakuru uribaza ko iyo bakora izi raporo zimwe rimwe na rimwe zivuga ku gihugu ziba ari raporo zishobora gutuma igihugu kibura amafaranga kuko habaho no gutinda kwibaza kuki ibi ni bihari kuko hari kondisiyo babarabahaye bakuvuga ati ugomba kubahiriza ibi nibi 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 kuko igihugu ari amasezerano cyo cyarasinye ya amasezerano umva nk'umuntu nk'ayo mbanga climate change ngo yasinyiwe ngo yipari uyo umva nk'ari ya Trump yaravuyemo nyuma Joe Biden akayagarukamo wumve noneho amasezerano kubahiriza uburenganzira bwa muntu yasinyiwe ahantu runaka hari nayo Rwanda hari nayasinyiwe mu Rwanda amasezerano amwe n'amasinyiwe mu Rwanda cyangwa se ugasanga yasinyiwe ngo yasinyiwe muri Ethiopia amasezerano ya ya yumva ngo yirabone yandi umve nka yandi nk'ibihugu byinshi byo muri Afrika byagize ibibazo kugiye cy'impunduro y'amashyaka menshi amashyaka yasinye mu Bufaransa bitegetswe na Mitera impamvu se abafaransa 90 no mu Rwanda bose no muri za Kongo mu bihugu byose byo muri Afrika umunsi byemeraga amashyaka menshi abaturage babyo bagize ibibazo cyane cyane kuko bagiye mu bintu batumva umuntu akujyanye mu mushinga ishyaka abaturage benshi bizwi n'abantu bize babashe gusoma basoma ibitangazamakuru kirage hari ibitangazamakuru kandi muri bira bihugu usanga hari amashyaka abiri gusa ntago hajya arenza amashyaka arenze abiri niyo narenga usanga nibumoso oya abavu abahari ariko akomeye ari nk'amashyaka abari abiri na ugasanga ari bari 10 atanu nyine ashyigikira uruhande rumwe n'andi atanu ashyigikira urundi ruhande rumwe urumva rero twebwe abanyafrika batuzanye ibintu byo kuvuga ngo agira amashyaka menshi aya mashyaka menshi uribuka inkundura yabyo niho hagi hazamo kurwanira ubutegetsi gama kudeta akaba n'ibikoresho nyine byo guhirika ubutegetsi amashyaka yabaye ibikoresho byo guhirika ubutegetsi cyangwa kuzana izindi mpinduramatwara zitari za gikoroni kuko urumva haba habayo za independence independence zibayeho haba igihe cy'ubwigenge ibihugu kwigenga ariko nyine ahita habaho na system yo kuzana ubukoroni bushya buhishe oya ahubwo bashatse abazungu bashatse kwinjirira mu mashyaka menshi bakoresheje abantu bize mu bihugu byabo uko uzare uzasanga mu bindi bihugu za revolution zose zagiye ziba cyangwa se uburyo abazungu bagiye binjira mu bihugu bakoreshaga abantu bize muri bya bihugu urebe abantu benshi bafite ubutegetsi muri Afrika usanga baragiye biga mu mahanga fata kwa ba Omar Bongo ugende uje muri za Senegal ukomeza ugende bose bagiye biga mu bihugu byo hanze ariko no kigutangaje no nabo ugasanga ababahiritse reba nka Alpha Condé wamuhiritse ni umuhungu w'u Faransa bwirereye yego araza Alpha Condé muza na gutyo yibwira ko azanye iki kumbiza n'ikishi yizana ikishi afite n'umugore w'u Faransa akaza nawe uze ngo buryo akora mu nzego z'umutekano wa mugore we urumva rwo bose ruya Dumbaya yahuzaga n'umugore we kubyanye n'umutekano iperereza bavuga tukigigabo tuzagikuraho bishiduka biranye Denis turi ku nkuru z'ubutabera mpabo twatujya aho ngatwagaragaza uburyo iyi miryango ishobora kugira kwa affectinga ibihugu runaka ahanini nubwo abantu baba batabyumva ntabwo inkuru ubundi inkuru yose mbivuga ku gihugu Denis ishobora kugiteza ibibazo cyane ari nayo mpamvu uzabona umunyamakuru akora inkuru ariko nuko ubona umutegetsi arahagurutse ati bimeze bite byagenze bite akihutira kugisubiza ndetse akihutira gutanga feedback agaragaza ko cyakemutse niye mpamvu se bundi no kwirinda nyine ingaruka zo gushyirwa muri ayo maraporo yose agera iyo hakurya agateza ibibazo cyangwa agateza igihugu icyasha so Denis rero ejo ku munsi w'ejo wenda reka bariho duhera umunyamakuru cyuma ngo ashobora kuba yaratawe muri yombi nyuma yo gukatirwa iki imyaka 7 ndetse no gucibwa ihazabu bikaba bibaye nyuma yaho urukiko rwari rwategetse ko arekurwa Denis ku itariki 13 z'ukwezi kwa kangahe z'ukwa gatatu 2021 mu mwaka nubango cyuma yaramaze amezi agera
mu munani akora kuko akivamo rwose nigeze ahagarara akazi rakomeje ngira ngo cyuma impamvu avugwa n'umwe mu banyamakuru navuze ko imbuga nkoranyambaga zose zikorera mu Rwanda n'abakorera hanze ya opposition yaba ari abashyigikiye ubutegetsi yaba ari n'abandi bavuga bafite uburyo bashobora kumva bashobora gutanga ibitekerezo runaka cyuma ari mu bantu bavuzwe cyane aravuzwe cyane muri iyi minsi guhera muri za munangiriro za 2020 niho ira cano yita Ishema TV byahereye kugira ngo cyuma yatangiye kuvugwa cyane imbere y'urupfu rwa Kizito mu ntangiriro koko za 2020 nyuma yaho cyuma bibuka ko cyuma hari inkuru yatangaje yagiye atangaza inkuru nyinshi zitavugwa rumwe ko cyuma ne wigeze gutangaza inkuru ku rupfu rwa Kizito avuga ko ngo yiboneye umurambo we ibintu atavuzwe ngo n'abandi bati urabeshya kandi bati cyuma ibintu ushaka kuvuga ntago ari byo bigenda bikomeza cyuma yagiye atangaza inkuru zijyanye n'ibintu bya abaturage bari mu mashitingi abandi bati cyuma izo nkuru wazihimbye waziguze hari aho abantu bagiye baraswa na polisi hari nabo polisi yemeraga rwose ko abapolisi bakoze amakosa n'ejo bundi hari yari yatangaje mbere yo gufatwa avuga ko ngo hari umupolisi warashe abantu batatu harimo n'umuyobozi w'ibanza mu nzego z'ibanza ariko polisi ikaba itagira icyo ibivugaho cyuma wabonaga ko inkuru yatangazaga ni inkuru urebye Denis ni inkuru zitari ku rwego rwa sosiyete wowe ubibona gute ni inkuru urebye zishobora gutuma abantu bagira ibitekerezo bagira ibintu batekereza ku gihugu cyangwa se kuri leta ku butegetsi ku gihugu cyo urumva byo babakirimo bose nge ndashaka kubaza urebye inkuru za cyuma ubona ari inkuru zibereye sosiyete yararimo kwa kenshi rimwe na rimwe umunyamakuru ngo umunyamakuru mu bintu agomba kumenya mbere yuko atangaza inkuru agomba kumenya sosiyete arimo hari icyo bita mass media and society cyangwa media and society nitwo rimwe mu itangazamakuru aho bakubwira bati umunyamakuru abayeho kubwa sosiyete sosiyete nayo abayeho kubwa itangazamakuru bango umunyamakuru ashobora kuba ku rundi ruhande rumwe ashobora kuba ijisho rya rubanda nayo ikamubera ijisho ahantu rubanda imubera ijisho rubanda ishobora kumutunga niyo nyine rubanda urumva rubanda muri rubanda umunyamakuru ntakora atangaza inkuru ari reporting so rubanda igakora amafaranga ishyira mu itangazamakuru umunyamakuru akabaho akabasha kubona ubushobozi ubwo ndi kubisobanura mu buryo bwihuse kugira ngo abantu babyumve noneho wa munyamakuru nawe akagira gute akarinda sosiyete ariko noneho ahantu muri ibi bintu bya mass media and society Denis abamo challenge cyane zikomeye cyane sosiyete ishobora kubitarana kuri ubwayo ifite ikibazo gikomeye hari inkuru ushobora gutangaza zigahungabanya sosiyete aho kuyubaka hari n'izo ushobora gutangaza zikaba ari nazo z'ukuri wenda zifite aho zi kuko urabona nk'inkuru za cyuma yavuga ko akora inkuru z'ubuvugizi zo kuvugira abaturage ngira ngo n'ejo mu ijambo yavuze ajya gufatwa yavuze ati ni njye munyamakuru wenyine wa ruhari ukora inkuru zivugira sosiyete nawe yarabizi ko ari wenyine gusa ibyo nabyo ni ikosa bigura nk'isi ko ari wenyine hari uburyo bwo kwizamura nabwo butari bwo ntabwo umunyamakuru akwiye kwivuga ntabwo akwiye kugaragara mu nkuru ubundi sosiyete niyo ikwiye kuba ivuga iti uyu munyamakuru yakora gutya runaka yakora gutya ntago wowe ubwawe wivuga uhagarara mu nkuru kubera ko wowe ibintu uvuga nibyo sosiyete itangaza noneho rero ni isano hano harimo challenge ahangaha ngiyo ndebye inkuru za cyuma yakoraga ni inkuru zitari ku rwego rwa sosiyete ntago ziri ku rwego rwa sosiyete ikindi wabonaga ko zisa n'izifite umurongo wo gushaka kwibasira cyane ni nko gutokora cyane cyane yibandaga ku gutokora igitotsi kiri mu jisho twavuga ry'ubutegetsi ariko se ubundi akwiye kubakora iki Deni umunyamakuru akwiye kubakora iki akwiye kwereka ubutegetsi ibyiza usanzwe buzi bukora wenda cyuma nyine icyo nshaka kuvuga tension yakoreragamo ni tension ubona ko itari ku rwego rwa sosiyete arimo so kuko rimwe na rimwe barakubwira ngo itangazamakuru kuvuga ngo wowe ndi professional uri professional ni kimwe ariko sosiyete yo iri professional. So rwa ngo mbere yo gutangaza inkuru mbere yo gukora inkuru rimwe na rimwe rwa ngo sosiyete ndimo niyo mva bino bintu niyakira bino bintu irabyakira gute. Irabyakira gute. Ntabwo biri. Ariho handi. Ariho handi we umunyamakuru mbere yo gutangaza inkuru banza ku bariya ukavuga ngo nkore gute iyi nkuru ndayi reportinga mu wuhe mwuka ndaba ndi mu yihe mudu. Ntabwo uba muri mudu wo kubita inyundo.
ushobora kuba muri mode yo kwitapi uryamye cyangwa se hari naho ushobora gutangaza uri hejuru bitewe nuko bimeze cyangwa se ukigira hagati hari nk'umunyamakuru mugenzi wacu karegeye ejo undi niwe wari kuvugana n'umunyamakuru amubwira ati hari abantu mubaha ijambo rimwe na rimwe n'igihe mubaha ati ibibazo birimo murimo mubatega ugasanga umunyamakuru agiye guha umuntu tuvugane urugero Denis hano nyine nicyo ndi kuvuga kuri sosiyete ufasha umuntu wenda n'umuntu wihahamukiye nkuko karegeye yabivugaga n'umuntu ufite ikibazo kijyanye n'imyumvire mibi kuri leta we n'umuha mikoro ukamubaza ikibazo kuri leta arayihondagura nayihondagura deja wa muntu aratakwa nawe watakwe ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe ihaye umuntu uwo nguwo ihaye umuntu rimwe na rimwe wenda tuwe nk'umuntu w'umuopoza wenda bivuge muri ubwo buryo cyangwa se uri agenisti ku butegetsi bigusaba guhagararamo hagati ukirinda kwinjira mu ruhande muri side yiwe ijya kubaza ibibazo bisa nkaho biri muri side yiwe naho wabibaza ukamubaza ariko usho ufite balance ufite n'ibindi nabyo bimwerekana ko tuvuga urugero ntuzavuga ngo ubutegetsi bukora nabi ariko se bukora nabi ushingiye kuki ufite imibare ufite iki n'iki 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 noneho niba uvuga ko ubutegetsi bukora nabi ese bwo buvuga gute kuri iyi mikorere mibi ese wowe wakora iki oya wowe ntabwo uba ugomba kuba ubutegetsi bwo buvuga iki urazana uruhande rwawe uvuga uti uwo muntu arimo aravuga ko ubutegetsi buvuga nabi ariko ubutegetsi bwo kuri iyi mikorere buyivuga kuko usanga rimwe na rimwe nta kintu gishya na none kiba kivuzwe Denis kuvuga ngo wenda tuvuge ngo polisi yakubise umuturage uzasanga perezida yaravuze ko abapolisi bakubita abaturage cyangwa hotel abaturage bakwiye guhanwa ndetse hari n'ibimenyetso by'abakatiwe uzasanga umusirikare barashe umuturage perezida avuga ati abasirikare bakoresha imbaraga z'umuntu cyangwa abasirikare basa abaturage bakwiye gukwanwa uzasanga RDF araba yajyanye kuburanya mu baturage ugasanga hari abo yafashe urumva izo ni ibintu bishobora kugufasha nk'umunyamakuru gukira gute ku balancing story yawe cyangwa se kugira uhagarara igihe uri kuganira n'umuntu uri kuzana izo nkuru akubwira ngo wowe akakwereka kuko nureba urasanga bari abantu koko nk'uko karya bibuze ushobora guhostinga umuntu uri against kuri government ugasanga rimwe na rimwe aragutwaye uragiye wisanze nawe muri against government nawe ugiye muri wa murongo deja nturi ufite uburyo kuba wajya kuri side kujya hagati no hagati hagati no hagati w'umunyamakuru urumva rero iyo bagiye kugushyira mu gatebo ba bandi bakunda ubutegetsi abafite uko babibona batabibona kimwe na wa muntu baragushyira mu gatebo kamwe ka wa muntu tufata urugero nk'aba cyuma ba Theo bagiye bakira abantu bavuga kunze kuvuga kuri jenoside yakorewe abatutsi Denis ntawe uyobewe ko jenoside abanyarwanda benshi bayigizeho ingaruka abayirokotse bagizeho ingaruka nini cyane n'abatarayirokotse n'abayikoze bose bagize ingaruka nini cyane abantu babuze abantu babo abandi nabo bababuze babareba bagiye mu magereza abandi nabo uyu munsi none bari gusafaringa abandi babaye ba mayibobo abandi baba impfubyi kubera iki badafite abashobora kubitaho urumva Denis ibyo ni izo n'ingaruka abantu bagiye bahura nazo ugasanga rimwe na rimwe umuntu agiye kugarura ibyo bintu cyangwa se agiye gukomeretsa abantu umunyamakuru umuhaye ijambo ni nayo mpamvu buriya Denis iyo habayeho icyo bita Denis ariko ndimo ndavuga nge nturi kuvuga iyo habayeho icyo bita editorial mu itangazamakuru usanga ibinyamakuru bigira bivuga biti twebwe tugiye gukora wenda inkuru z'ubutabera arizo byo twibandaho muri agenda setting ya uzirinde ko hazamo ibintu bimwe na bimwe bishobora kuba against ku kintu runaka aho kuba byaza ari ikintu cyo gukiza cyangwa se komura kuko itangazamakuru rigira inshingano zinyine zo kurinda sosiyete nayo ikaribeshaho wowe byumva gute Denis na cyane ko buriya cyane cyane ibyaha bya jenoside ku isi yose usibye no mu Rwanda na jenoside yakorewe abayahudi uzi imyaka imaze ishize na nubwo abantu baracyayifungirwa bayizira n'ejo bundi hari abantu bahanwe arakotse ko nyine ibihano bigenda bigabanyuka mu Bufaransa hari igisonga cya Miss France mu Muyahudi kazi hari abantu bamwibasiye ku mbuga nkoranyambaga bavuga bati mutore uwo Muyahudi ati ntumutore kuri za Twitter ariko ubutabera ntabwo bwabihanganiye bwabaciye bwabahaye ibihano bigaragaza ko icyaha cya jenoside cyangwa se ingengabitekerezo cyane cyane iganisha ku rwango ni ibyaha bitihanganirwa niyo mpamvu rero cyane cyane no mu itangazamakuru burya
kugaruka kuri ibyo bintu bigomba gusaba ubugomba kwitonda kuko rimwe na rimwe ushobora kugarukaho ugasanga waguye mu mutego Denise cyane rwose. Ni ibintu rero wavuga ko bitoroshye. So rero tukiri kuri cyuma nuko ejo ngo yatawe muri yombi umucamaza akimara kumukatira ngo cyuma yagiye kubona bona abantu akora yaranakomeye cyuma yari umunyamakuru nabako yakoraga itangazamakuru ari serie Denis uburyo mvuga ari serie urabona abanyamakuru bafite kamera mu ngo zabo ni bakeye cyuma bagiye kumufata basanga afite kamera atangira kugaragaza ukuntu baje kumufata warabibonye nabyo ndabona nibyo bintu bya mbere byagize byagaragaye cyuma isafotora ati baje kumfata turugo rwanjye rwa gospel turugo rwanjye rwatewe abishyira kuri Twitter nuvuga ngo poste ya nyuma yakoze sinzi ndi wenda uyu munsi ntago polisi irava ko yamuteye muri yombi ariko poste zo yakoze cyuma wese yitangariza ngira ngo byagiye no kwijwi rya Amerika hari ijwi amajwi ye avuga ati rwose ngaba yavuze amagambo menshi cyane Denise nayo ubwayo bayamuregeye bishobora kumubera ikibazo gikomeye cyane. Cyuma rero yongeye gutabwa muri yombi nyuma y'ubujurire nyine bw'ubushinjacyaha nyuma y'uko yari yarekuwe mu kwezi kwa gatatu nyine nk'uko twagize dutangira n'urukiko rwa Gasabo nyuma yo gusanga nyine ngo ibyaha yarakurikiranyweho bidafite ishingiro yaregwaga ibyaha bigera muri bitatu urukiko rumugira umwere mu byaha rero yaregwaga hari arimo gukoresha inyandiko mpimbano icyo gihe gushyamirana n'inzego z'umutekano ndetse ngo nicyo kwitirira umwuga adakora by'ubushinjacyaha bwamuregaga ariko urukiko rwa Gasabo rwo rusanga ibyo byaha bidafite ishingiro ruramurekura ariko rwamurekuye amazemo igihe kinini afunze yaramazemo hafi umwaka atawe muri yombi muri Mata 2020 afungurwa ejo bundi muri Werurwe muri uyu mwaka nyine akaba yari amaze rero amezi umunani none asubiye muri gereza none wagiyemo yakatiwe noneho hari abantu bibaza ati se aba bantu bazajya amageragere bose cyane agiye asangamo nde asanzemo Karasira Imabure nawe bakoranye ngira ngo ibiganiro byinshi yagiye akorana na Karasira nabyo biri mu biganiro byagiye bizamura gufunga kwe cyangwa byegereje gufunga kwe kwa Karasira agiye asanzemo idamange nawe wafunga zira we rero nawe yazize urebye ubwo n'abantu bazize ibyaha bijyanye na internet cyangwa se byo batangaje asanzemo Rashidi watawe muri yombi utarakatirwa we ntago aragera amageragere kuko we ngira ngo iki cyumweru haburanye mu bundi cyumweru cyari hatari aba bantu basa nk'aho bahura impamvu ushobora kubahuza ni uko usanga cyuma waregwa ibitandukanye nawe ariko iyo Rashid yacaga kuri Shema TV Karasira yacaga kuri Shema TV wenda Karasira ntaherwa no kuburana noneho urebye ku muntu ukurikira social media hano mu Rwanda urebye Ntuza Theo Neste umubavu ejo bundi yakatiwe iminsi 30 asabiye gufunga iminsi 30 kandi Denis iyo bagusabiye iminsi 30 uhita ubita bigenda bite uhita ujya amageragere uvuga ngo kuburana kwawe uburana wambaye iki wambaye iroza cyane aba bose rero bagiye urebye nyine bazira YouTube barimo barasangayo abandi bantu b'abanyamakuru nabo bari bafite channel ya YouTube bamaze nabo bakagera muri bitatu kandi bo bafunzwe rya nabo bo bagira babari no mu minsi 30 dene baracyaburana iminsi 30 kuko ntibarakatirwa nta gihano barahabwa abanyamakuru ni hatari kabisa nuvuga ngo iyi minsi ibaye iy'abanyamakuru so umubavu ngira ngo we byanavuzwe cyane Denis we yafatanywe n'abarwanashyaka ba Ingabire Victoire bo bashinjwa ibijyanye no kuba ngo yari ahari ibintu yatambukije kuyintuza kuri channel ye umubavu
ndetse ngo hari amahugurwa bitabiriye, amahugurwa yarayobowe n'abawopoza, hari amafaranga bakiriye aturutse ngo hanze so hari ibintu byinshi nyine urumva byose biri ibya byatewe byo bihuye na no kurwanya ubutegetsi no gushaka gukora ubutegetsi kukurumva kwakira amafaranga yawe yakire kugira ngo bigende bite usesenguye nyine kugushinda icyo cyo kwakira amafaranga aturutse hanze uyakire ngo bigende bite urayakoresha iki kandi avuye he urwa numvise bavuga ko ngo ararimo arigirwamo ukuntu bahindura ubutegetsi mu mahoro bakoresha inzira ariko noneho ikintu kibaho umugore we akavuga ko tewatigeze yakira aya mafaranga ndetse n'amahugurwa atigeze yayitabira urumva oya tewe banza aragiye ku reporting amahugurwa ariko amafaranga yakiriwe n'undi muntu na yakiriwe n'undi muntu mu baregwa bateguraga ayo mahugurwa so urumva rero Denis icyumweru ni hatari Rashid we ngo ejo bundi ntiyaburanye we kutaburana kwiwe ngo byatewe nuko amwunganiza mu mategeko atarahari Rashid ababwiye ko adashobora kuburana nyine uyu muntu adahari umuburanira baranamuhamagara ubushinjacyaha bwaramuhamagaye ntiyitaba basaba umwanditsi urukiko kumuhamagara nabwo ntiyitaba harya Rashid we araregwa iki nawe araregwa gupfobya no guhakana genocide ndetse harimo n'ingenga bitekerezo cyangwa Rashid we bakunze kuvuga ko ngo abari muri power rero ngo Hutu power ni ba bantu bafite ingenga bitekerezo ya genocide yayibayemo kera nyine mu gihe cyayo nyuma yo kuba ariko no ku mboga nkoranyambaga ashinjwa kuzana ingenga bitekerezo ya Hutu power yabaye mu bintu byinshi cyane yabaye mu mashyaka menshi ari mu bantu ngo bashinze ishyaka rya PDI ariko PDI ngira ngo nabonye ejo ni Mukama Abbas avuga ko yagiye yavuye majya muri Hutu power urumva rero ntiyoroshye umwe rero mu bantu baherutse kuvuga ko ngo kwibuka bikwiye kuvaho niko yavuze ibyo ni ibintu yavuze byinshi cyane yavuze kuri genocide n'isi tutanagarukaho ibintu navuga ko atemeranywaho n'abantu benshi byanazamuye itabwa cyangwa se byegereje byakuruye itabwa muri yombi ryiwe aho yari amaze kubitangaza ngira ngo rero Denis abantu benshi bagiye bibaza banagiye bavuga ati ni kuki Libu itamuta muri yombi bati Libu itegereje iki Libu utegereje iki Libu utegereje iki biza kurangira rero nyine atawe muri yombi uyu cyuma nawe ngira ngo wagiye ubona ko kuri social media avuga ati Libu utegereje iki ko cyuma akomeje kubiba ingengabitekerezo araha abantu mikorofone babiba ingengabitekerezo araha abantu mikorofone babeshyera ubutegetsi cyangwa se basebya ubutegetsi bashaka gukuraho ubutegetsi icyuma nawe akajya kuri mikoro akavuga ati ariko mwe muravuga muvuga iki urumva habayeho guhangana kwinshi cyane cyane kuri social media ngira ngo usuye Twitter za cyuma ugasura ibiganiro yagiye akora byose yagiye avuga kuri icyo cyuma Denis cyuma we yagiye anavuga rwose ko adateze guhindura umurongo akoreramo ko azakomeza kuripotinga akurikije uko we yumva ngo umwuga wo agomba kuwukora kandi ngo ni umwuga yize mbere yabanje no kuvuga ati ngewe nize itangazamakuru nize journalism and communication ntabwo umbwira ngo ngiye kujya kwiyandikisha muri RMS cyo mbere niko yavugaga mbere na mbere yuko afungwa muri cyage mu kwezi kwa mbere mbere ya 2020 yabaye ati genda umunyamakuru nize itangazamakuru urambwira kujya muri RMS mu biki icyumwe cyo kiganiro nacyumvisha bivuga so araye umusigira ngo nayo yagiye mwihakana igatanga amata nyine nyuma aho ushinje cyabo mureze ko akora umwuga imwihakanye kabiri rega araye umuse ibaruwa ni ya kabiri kuko hari iyi ngiyi ya 2021 no muri 2022 araye umusigeze kumwihakana ivuga ko atari umunyamakuru ndetse no mbere mbere ubucamanza cyangwa utabera mu gihe umwere cyuma bavuga ko ikinyamakuru cyanditse muri RDP kandi mu itegeko ry'itangazamakuru hakaba harimo ingingo ivuga ko umuntu wese yemerewe kuba yatangaza inkuru no kuyishaka no kwitangaza ushobora kutaba umunyamakuru umwuga n'ufite ikarita ya RMS ariko hariho n'abanyamakuru babakora batari abanyamwuga ariko umunyarwanda uri wese ashobora kujya gute ashobora gutanga gutara inkuru akanayitangaza n'ese cyangwa nabyo bintu byazonye challenge mu itangazamakuru ubone abanyamakuru basa nkaho nta gaciro pe bitesha umwuga itangazamakuru aho usanga umuntu wese uwo ari wese umunyamakuru noneho bikaba ari ibintu bimwe na bimwe bicanga iki bicanga rubanda adashobora kumenya ngo umunyamakuru n'uyu kuko n'usura bako atari umunyamakuru araje arataye inkuru arayifasha aragiye ayishyize
kuri YouTube cyangwa kuri social media yiwe kandi umuturage agiye kubonabonye yankuri igize impact cyangwa abantu barayisuye abantu ramamaga ati twakubonye twakubonye uvugira ku gitangaza bakuri iki niki yahuzwa n'iki kumwita umunyamakuru azuzwa n'iki kumwita umunyamakuru so uvanga ite riri mu bintu bya mbere by'ishitangaza makuru cyangwa se bituma itangaza makuru za makavuyo nyina cyo kintu cyuma nyina urumba yahagaza avuga ati je nizi itangaza makuru nanone wajya kurugasanga RMC uyu munsi wa none iribona cyuma gusa cyangwa cyuma nuko yarari mu butabire hari abantu benshi benshi nayizi ubwayo bitirira uyu mwuga bafite n'iminyamakuru byayo bitanditse muri RMC kandi bakora banabona n'amasoko bajya no mu bafite amapibirisi bafite iki bagafite amakarita yabo se kugira ikarita si kinyo ubundi se nkubaze kugira ikarita ikinyamakuru ukora kitanditse bikumara iki Denis itangazamakuru rifite ibibazo bikomeye cyane aracyari makavuye mu itangazamakuru none se RMC y'ubwayo irakwandika nikwandika ntuzajya muri rura rura niyo mu regreta niwe boss w'iki uregretinga ibinyamakuru kandi ara benshi bari banza kwigira muri rura mbere yo kugira muri RMC oya ntago bibaho wumve ubundi ni inzira imwe uca muri RDB ukava muri RDB ujya muri RMC uva muri RMC ujya muri rura ni ibintu bigize nyine urumva cyari makavuyo none se umuregreta nyakuri ninde ni RMC RMC ni urwego rw'abanyamakuru bigenzura kukise regretinga media hakaza rura itangazamakuru ubundi urebye Denis to rirava urebe ko inzira y'itangazamakuru urava muri RDB werekeze muri RMC uve muri RMC ujye mu ki muri rura ni bingahe si bitatu n'ahantu hatatu nyuze noneho si nibyo ngibyo gusa uragira ura itangazamakuru riri muri Minaroc itangazamakuru riri muri RGB ahumbwira nawe rikagira n'umuryango tukajya n'umuryango wacu w'abanyamakuru cyangwa association y'abanyamakuru yitwa Irish yasa ubundi twabazasubijeho minisiteri y'itangazamakuru ikaba ariyo izajya yita kuri ibyo bibazo byose kugira ngo hariho harimo akavuyo gakomeye cyane ku buryo binagoye rwose none se uragira ngo kuko cyuma wenda yitira umugabo w'itangazamakuru aba witije abangana gute ugiye gusanga wenda na nyuma ya cyuma hazaza abandi ariko se yitirira gute umwuga kandi yarawize afite n'ibyangombwa byo kweza itangazamakuru ariko nta karita yari ayimusa afite ari musi ntimuzi se n'igira umuntu umunyamakuru kuko hari abafite ari amakarita batarana n'izi itangazamakuru ariko bafite bagiye gusaba uburenganzira muri RMC urumva ko kugira ngo ukore umwuga w'itangazamakuru RMC igomba kwandika igomba kubikuza iko itegeko rivuga nuvango ikibazo ni iyo tegeko ahubwo nuvango ni nka bya bindi byo kuvanga ntiwaba umwavoka kwiga amategeko ni kimwe ariko ntiwaba umwavoka udaciye mu rwego rw'abavoka ariko ikibazo twebwe urugaga rwacu rwa RMC rufite imikorere ikunze kuvugwaho n'abanyamakuru ko itari myiza RMC ntakifasha abanyamakuru ngo babone amakuru mu buryo n'abayishinja ko nayo ubwayo itinya leta isa nkaho ikorera leta kuko akenshi mu matangazo asohora isa nkaho ishyigikira ibakinga aho kuba yazivuga uti umunyamakuru wacu muri muretse kumufunga cyangwa muri muretse kugira gutya tumaze dukurikirane umunyamakuru yabatanditse yaba yanditse RMC yakwiye kubimurengera ahubwo nari gatangira kumwigisha umubwira uti inzira nyayo ni so noneho uyu narebye usanga RMC hari ibintu byinshi bikwiye kuba ifasha abanyamakuru nabo numvise bavuga ati ubundi se RMC ko ari urwego rw'abanyamakuru bigenzura nk'umuntu nka Tonest yarabivuze ati nk'ibintu mu ndega ntabwo ari ibintu bikwiye kujya mu nkiko ni ibintu bikwiye kujya muri runo rwego rwacu bigenzura kuko koko hari amakosa menshi ibinyamakuru byagiye bikora ariko bikarangira muri RMC arizi kuba umunyamakuru akoze nk'ikosa mu nkuru hari igihe bamubwira ati kosora inkuru usabe imbabazi ibyo bikarangira aho ngaho ariko bitageze mu nkiko Tonest akavuga ati sinzi impamvu ngiye ndi mu nkiko ati nagakwiye kuba ngororerwa mu rwego rwacu twashyizweho nyine aho ngaho niho hari challenge ngira ngo wenda leta izanabirebe kuko hari inzego z'abanyamakuru zidafite icyo zimara itangazamakuru ubundi hajeho n'urwego rumwe twavuga hajeho n'iyo minisiteri niyo bafata ariko bazafata itangazamakuru ko basaba iherura rigende ribe muri rura gusa cyangwa se bavuge bati ako naro ntacyo yarimarira barijyane bariye minisiteri
nibura abanyamakuru bajye bagaragaza ibibazo cyangwa se ni ministeri ikore policy. Ntabwo ministeri mudafite ministeri nta policy nimwe. Policy yakozwe y'itangazamakuru bashyiraho itegeko ry'itangazamakuru muri 2013 rijya muri RGB rijya muri Minaroc, ubundi bakaba byahawe Minaroc, Minaroc ihita iriho RGB, kuko icyo gihe RGB yari under ya Minaroc. Urumva ntabwo rifite kivugira, ariko ministeri igiyeho itangazamakuru ryabasha kuba stable. Noneho turi no mu gihe cya social media, abantu benshi bitirira abanyamakuru ni umwanya wo kuba iyi ministeri ubwayo ishobora gukora policy igenga iki bijyanye na social media, ariko biri included n'itangazamakuru, kuko abantu bose bo bakoresha social media, ariko abanyamakuru bashobora gukoresha social media. Abanyamakuru banyabo bakoresha social media gute? So urumva ni ikibazo gikomeye Denis, ariko ikizwi cyo nuko kujya gukora itangazamakuru mu Rwanda ugomba kuba uzwi na RMC. Ugomba kuba ufite itangazamakuru ya RMC, ikinyamakuru kigomba kuba kize gute cyanditse muri RMC. Ariko uyu urebye usanga ibinyamakuru byinshi bikora ariko bidafite RMC, cyangwa se ibyitwa ibinyamakuru. Ibyitwa ibinyamakuru cyane cyane zino channel za YouTube. None ikigutangaje ni uko no kubona ahubwo bavuga ko agiye kureba ukuntu RMC ngenda ashaka ko iza nayo ubwayo ikosora abantu. Ujya mu isoko rya leta, ibinyamakuru bijya mu masoko ya leta, ugasanga icyangwa cya RMC nta gaciro gifite na hamwe. Icyangwa cya RMC nta gaciro na hamwe gifite, ahubwo baravuga icyarura. Uvuze icyarura isoko karibu RMC imaze iki? RMC nyine ni nyari urwego n'urwego n'undi nyine rw'abanyamakuru rwigenga. Rwigenga rute se? ARJ ikora iki se? Kunasanga ARJ ahubwo ishobora kuba ifite imbaraga kurenza RMC. RMC ni ukujya mu manza z'abanyamakuru gusa se? Rimwe na rimwe ikanabatererana. Urumva niba uyu munsi none RMC ari we regulator yararegulatinze itangazamakuru, kandi bikaba ko igitangazamakuru kidakwiye gukora kidafite registration ya RMC, umunyamakuru adakwiye gukora adafite ikarita ya RMC, wajya mu isoko rya leta cyangwa mu yandi masoko bakagusaba regulation ya RURA yonyine. Kuba ufite iyi RMC ntacyo bivuze. Urumva harimo ibintu byo kuvuguruzanya muki mu mikorere ya RMC n'izindi nzego. Abanyamakuru imwe na imwe ushobora no kuvuga uti nizere uruhe rwego kugira icyangwa cya RMC ntacyo bimariye umunyamakuru n'icyo bimariye igitangazamakuru, ahubwo kugira iki icyarura. Ikibazo gikomeye. None buriya cyuma ko yakatiwe arongera ajurire yakatiwe n'urukiko rukuru, buriya arajya mu rukiko rw'ikirenga? Urebye cyuma ni mu rukiko rw'ikirenga, ariko se arajya mu rukiko rw'ikirenga yamaze gutabwa muri yombi, umucamanza atitse ko itatabwa muri yombi. Kubera ko yari bukomeze kuroga abanyarwanda mu byo atangaza, ashobora kongera akajurira wenda urukiko rw'ikirenga rukaba rwamugira umwere atanze ibimenyetso by'ibyo atangaza narwo mu busesenguzi bwabyo mu busesenguzi bwarwo rukabona ko ibyo atangaza nta ngaruka bifite kuri rubanda. Ikibazo ntabwo ari ingaruka mu rukiko, ntabwo ikibazo cyuma ibyo atangaza ari baburana. Baraburana kuba cyuma yitirira umwuga w'itangazamakuru no gukoresha inyandiko mpimbano. Ni ukuvuga ngo cyuma we akoresha inyandiko mpimbano akitirira umwuga. Ikindi cyaharegwa ni icyaha cyo kurwanya inzego z'umutekano zari mu kazi no gusuzugura amabwiriza yashyizweho. Urumva ibyaha cyuma aregwa nawe bifitanye isano n'ibyo atangaza. Uvuga ngo ibyo atangaza ni ibintu abantu bakora analize bakareba bakavuga bati cyuma ibyo atangaza izi nkuru atangaza zishobora kuba arizo zimukozeho. Urumva rega Denis abantu baba banareba buriya ntabwo abantu nubwo baceceka ariko baba bazi behind scene cyangwa bazi ikintu kiri gukorwa icyo ari cyo. So reka rero Denis tube kuri cyuma ariko kigaragara cyuma yamaze gukatirwa akatiwe nyuma yaho Denis uwitwa Toneste nawe bakoranaga bakunze no kujya bakorana kuri ca nimwe bavuga cyane cyane ku bitagenda cyangwa se banenga babavuzeho ko urumva abantu bavuga ati ibintu mutangaza ntabwo ari byo, inkuru mutangaza zibangamiye rubanda cyangwa se inkuru mutangaza nabo bakajya kuri cano bakajya guhondera y'abantu ngira ngo bigeze no
Denis ni ikintu kitafashwe neza aho bagiye kuvuga kuri ba honorable Bamporiki. Nuvuga ngo hari uburyo bo bavugaga inkuru zabo. Nibyo nahubwiye ngo ubundi umunyamakuru yakwiye kumenya societe. Hari aho ugarukira da? Kayumba atarafungwa niwe ugeze batumenya makuru ni wuriho nuriho nyamakuru mwiza nuriho nyamakuru mwiza nuhumeka wapfuye nta kintu buri cyo wapfuye nyine n'upfuza buri umunyamakuru rimwe na rimwe hari abantu biruka bahaga abanyamakuru mu Rwanda ntabwo muri profession hanyuma kiyo abanyamakuru bafunzwe mwe mukora iki cyangwa se batarafungwa mukora iki umunyamakuru arirwa struggling ashaka amafaranga yo kubaho ninde muntu mu bantu bakomeye cyangwa mu bakize mu bategetse wari wajyana publicity kugitangaza makuru erego sibye no mu Rwanda no handi abanyamakuru bose nago nabo ariko bavuga ibintu byose babonye kuko dufite ingero z'abahunze abateshejwe basangiye urabizi ko bakiri mu buhungiro ntuse nta uzi wagize wamaniwe mu ndege indege yamaniwe ku butaka hejuru y'umunyamakuru umwe gusa ufite imyaka 20 ingahe unawe watangazaga ibintu kuri internet rega Denis nabasabye imbabazi n'ahantu namwe bitangaza makuru na leta sha bihora ari imbirimbiri rwose nuvuga ngo igihe cyose hari abanyamakuru cyangwa se n'ibitangaza makuru biya bifite uko bitabyumva kimwe na leta ifite imirongo umunyamakuru yashatse rero kubizana rimwe na rimwe baragongana Denis kandi leta ifite imbaraga bazahondana cyane umunyamakuru kuvuga ngo itangaza ko ngo ubutegetsi bwa kaneze bukora iki bukorera mu bundi butegetsi so rimwe na rimwe abaturage bahamagara ngo mudukore ubuvugizi nyine turabukora ariko ibyo dushobora turabikora oya umunyamakuru nawe akurikiza amategeko Denis kandi amategeko abariho wewe urinda kugongwa n'itegeko niyo twavuga ngo umenya societe turimo kumenya societe turimo ni kimwe no kurikiza amategeko ni kindi kandi hari umuntu umwegeze kutwigisha natubwira ati itangazamakuru ntirya ba professional igihe societe ari professional societe itari professional itangaza ko nishobora ko professional so nuvuga ngo igihe cyose umunyamakuru agendera ku standard ya societe ubwo standard ya societe ni imyumvire imyemerere imigenzereze ibyo societe yemera n'ibitemera ukamenya ko itari byo yemera nuzana nushaka kuzana ari ibintu bitari bwubaka ya societe cyangwa bitari biri kujya hirya ya societe uzahura n'ingaruka urumva rwahazamo conflict intere urumva ni ikibazo gikomeye cyane nyine itangaza kuri nyine rifite rigomba kujya rimenya cyangwa se abanyamakuru bakwiye kumenya ni challenge igomba guhoramo nta umunyamakuru azumvikana na leta ba nyine umwe yevari wundi kandi udafite imbaraga kuri wa wundi umwe yevari we ni nk'ibingi batubwira ngo ibinyamakuru ngo ribarizwa muri RGB RGB ishinzwe good governance wari ugasanga itangazamakuru rikora cyane muri good governance yivuze good governance harimo imiyoborere harimo amategeko harimo education harimo uburenganzira bwa muntu hanini usanga ariho itangazamakuru ribariri urumva harimo conflict kuba umuntu arakugenga ariko ugiye no kushaka kumweva yo kumutokora nibishoboka biragoye cyane so urumva hari ibintu byinshi Denis ariko urumva nyine cyuma rero yatawe muri yombi Denis rwose nijwi nge numvisha avuga ati rwose ati urumva uburyo yavugaga yavugiraga hejuru ati baraje tuba bari baje kunsezeraho bamaze gutabwa muri yombi karegeye no bitera ntawo utazajyayo ati sano hagiye yo perezida wa Repubulika akajya yo abajenerali akajya yo musenyeri ati giwe ndiki ati yari umuntu wese yagera yo rwose kandi koko pe ariko ikibazo nyine gihari nkuko twigeze kwivuga mu Rwanda gufunga bikomeje kwiganza cyane kurenza uko abantu baba bari hanze turi kugenda tugira ubucucike bw'ishimagereza ngira ngo na raporo ya Human Rights cyangwa se umuryango ya komisiyo y'uburenganzira bwa muntu yo mu Rwanda yarabigaragaje ngira ngo hari ikizakurikiraho hari itegeko riga ryasinywe Denis rihari ryo kuba abantu bashobora kwambara amasaha igihe umuntu yafunzwe akambara isaha kandi agakora imirimo simbura gifungo ikindi umuntu niba afite ingwate ashobora kugwatiriza kuki umuntu atafata ingwa batafata ingwate wa muntu akaburana ari hanze cyangwa se agahabwa ikindi gihano kizavamo bya bihano ariko agiye kwicara ajye kurya ibigori byaguzwe na leta amwe ku gikoma cyaguzwe na leta mu misoro y'abantu batakoze ibyaha nk'ibye n'isi niko bimeze arya amafaranga ya leta abandi hanze hari abantu
tennis babuze uko babaho baba mu nzu zituzuye badafite ubuzima bakeneye igishoro cyo kuba bakora bakazamura ubuzima nyamara umunyabyaha atunze urumva rero ni ikibazo kize gute gikomeye Denise ari nabafungwa rwose bakanga kuva muri gereza bati ndavamo ngeheye kubera iki muri gereza waho neza kureza uko yahajya hanze akarya so Denise rero ngira ngo wenda dusa nk'abagira ku muso tuvuge ko koko twavuze kuri cyuma atawe muri yombi umunyamakuru senge imana atabonese nawe ejo bundi yakatu iminsi 30 Rashidi twavuze cyane cyane ngo ubutabera tuza kubihuza n'itangazamakuru twari tugaruka kuri ku kibuga kimeze cy'itangazamakuru uyu nawe aracyaburana iminsi nawe yavuga ko ari umunyamakuru ukorera kuri YouTube wari ufite channel ya YouTube damange nawe yakatu imyaka 15 nawe yavugiye yazize ibyo yakoreye kuri YouTube uvuga ngo abantu bose barimo bafungwa mu minsi cyangwa se abarimo baburabazwe utuvuga bazuburumba imanza zose ntago itangazwa kuri iryitabira n'ukuvuga ngo YouTube ni tutayitondira irakoraho benshi iratuyobora muri gereza irega ni ifaranga Denise uvuga ngo ifaranga ni abantu bataryitondera irayobora abantu benshi muri turwanira muri ubu buryo none n'abazungu bayizanye nk'ikiyobya imeze nk'ikiyobya bwenge pe kuko urumva yo izana freedom expression abantu kuvuga kugira wenda kuvuga abantu cyane cyane society nyarwanda ikunda byacitse ubu wasanga nk'ibintu tuba tuvuga hano nta muntu ubyita ntago babyumva ariko kandi tubabwira ukuri umuntu aje avuga byacitse akavuga na ibintu bibi kuri leta akavuga ibintu bibi ku butegetsi abantu bayifungura biruka ndabaye mpamvu rero benshi bafata uwo murongo bakavuga ati ni uzaduha ubuzima ariko n'ubwo ubuzima bwa vuba ariko ushobora kujya gute kuguteza ibibazo nuvuga ngo ku muntu ukunda politiki yahise ajya mu bintu biri against na government abona aba followers abona fans abantu bamwirukanka inyuma wa wundi uvuga ibintu by'ukuri biri netre nk'ibi turi kuvuga twebwe aho twereka abantu ukuri so nubwo ukora itangazamakuru rikoreye mu buryo buhuye na society urimo so rimwe na rimwe ibintu bishobora kuba ari n'ukuri ariko ntago ukuri kose kuvugwa yakoze n'uko ukuri kugenzura ukurebe kuta utateshutse nibyo navuze ngo umunyamakuru akora ukuri nkuri y'ukuru y'ukuri ikoze iri balance itari kuri side imwe iri ku mpande zose umuntu wese uvuga mu nkuru akagaragara muri yango ntabe wo kwitwaza ngo runaka namubuze ugasanga buri munsi uravuga ngo wamubuze rimwe yari ngwiye umunyamakuru ukusho no gutegereza wa muntu inkuru kayibika hari inkuru nyinshi tubitse dutegereje abantu bazazivugaho kubera iki turirinda kugongana n'iki n'amategeko cyangwa kugongana n'abo bantu na society sibyo urumva niho umunyamakuru aba akwiye kuba agaragarira ariko nyine YouTube izakoraho abantu benshi cyane bakutangaza ibihongera ngo naribu yavuze ati mufite ibibazo rwose amategeko arahari abantu batangaza ibihuha cyangwa bayishinga bakazana ingenga y'ibitekerezo ya genocide ribi bariho n'amategeko bariho kuko amategeko azakurikizwa ngira umuvugizi wa ribu ni ukunze kubivuga n'abantu benshi bagenda bagaragara kuri social media bavuga ati abantu bitwaza cyangwa gukingiriza itangazamakuru cyangwa se freedom expression bagashaka kugaragaza ingengabitekerezo za genocide cyangwa se ingengabitekerezo za genocide cyangwa se ibyanye na Hutu power nk'uko bakunze kubivuga kuri social media ngira ngo bayo bavuze Hutu power babavuze ya ngengabitekerezo za genocide ahereye ku butegetsi bw'abambonye umutwa kayibanda kuzamuka kugeza kuri ba Habyarimana kugeza habaye genocide yakorewe abatutsi nicyo baba bashatse kuvuga Denise nubatwa twasoza ku munsi w'ejo tuzagaruka ku nkuru ya Ethiopia aho Abiy Ahmed yiyenyegejeje umuriro Abiy Ahmed yashoje intambara ariko kuyisoza birimo birasa nkaho birimo biramugora yakije umuriro none ni uri ku arimo aranawota nawe cyangwa se atetse amazi none arimo kuyoga aho bamwe bavuga ko ashobora kuba ari mu nzira abyinavamo kugeza aho uriya kugeza aho umutetsi abwiyenga abaturage bafata intwaro Denise bari icyo gikomeye cyane buriya igisirikare cyo gisaho cyane niwe rwose bya bigaragara ko bigeze mu mahina cyangwa se bigeze nyine muri ayo mazi abira gitangaza uko bikunze kuvuga ngo runaka ayo mazi abira wa mazi abira ya Addis Ababa rwose abaturage baho nabonye nabo batoroshye biteguye kurwana nabo ubu se igisirikare cya Ethiopia cyananiwe bo bazayishobora nyine urumva ikibazo kizabaho muri iki bihugu nda tuzasesengura tuzashaka n'umuntu adufashe ahangaha kuba abaturage ba Addis Ababa biteguye bishobora kuzabashora mu byaha byibasinyo ku muntu
kuko urumva bizaho guhigana ko abatigire guhiga abatigire abatigire yanezi kuko nabonye nk'abaturage yo muri amuhara nabo harimo nabonye zo kuri Sky News barimo barafata intwaro barimo barashinja abantu bo muri Tigre yuko barimo barabibasira ubona ko muri Ethiopia ubona ko asa nk'abantu bagiye kuba intambara none bashingiye kumoko intambara ishobora kuba mbi cyane abantu bakaba bakwisanga mu byaha bya genocide aho byabyibasira inyoko muntu kuko bo basa nk'aho bahanganye nk'amoko abatigire n'ubundi bari ku butegetsi inyuma babuvaho babuha Abiya rero arangije atajya nayo kubigizayo ariko nawe abigizayo urebye ashaka kugira ngo utameze nk'uwicitse avuga ati njyewe fite bene wacu cyangwa se fite urebye nicyo gihari denise ikibazo gihari ni uko bamwe muri bene wabo abanyaoromiya nabo bari mu Rwanda biyunze n'abatigire urumva ni ikibazo gikomeye cyane aho ibihugu byinshi denise tuzegeranya byinshi bimaze kuva gukura abaturage cyangwa se za ambasade ziri gusohoka muri Ethiopia zerekeza zisubira iwabo urumva rero iyo abantu mahanga atangiye kukuvaho denise bimaze kugera mu mahina reka dusoze ikiganiro cyacu cyasanzwe tubwira abantu ngo kora subscribe kore comment kore na like bari kumwe nanjye Meki Kayiranga na Denise Nsengiyumva ikindi kiganiro naho ubutaha.